Ikimbagize uhoraho, kuko ntabwo ari gusubira iwabo mu kimbagize. Kimbagize buhoro buhoro, kuko ntabwo ari gusubira iwabo mu kimbagize. Oh, mukimbagize buhoro buhoro, kuko ntabwo ari gusubira iwabo, ayi wowe. Kuko ntabwo ari gusubira iwabo mu kimbagize. Kuko ntabwo ari gusubira iwabo mu kimbagize. Kuko ntabwo ari gusubira iwabo. Murakoze cyane, abashyitsi bahire. Dore hano nasabaga ngo mwese mushyike hasi mutunganire mu rusengero rwacu, hanyuma abashyitsi babe bicaye, hanyuma abageni nabo reka mbasabe mube mwicaye, hanyuma n'abaporotokole bagerageze bicare. Turabishimiye. Tudatinze rero, turagira ngo tubaze, turabona ko mugeze hano. Ese se w'umukobwa ninde? Nahaguruke. Ndahari. Ibyasabwaga byaba byaratunganye? Ndumva umukonge Kadenga, inkono twazibonye n'igikumwe, bagiye gutera igikumwe, noneho tukaba tumuherekeye umugeni we nyine. Murakoze muzehe, byagenze neza. Reka dusabe na se w'umuhungu, twumve koko ibyo se w'umukobwa avuze ko ari ukuri, abishinze ku mugaragaro twumve. Hareruya! Action. Hareruya! Cyane. Twabasabaga nawe ngo tubwire niba koko byaratunganye nk'umuntu se w'umusore, nk'uko umusaza bivuze, koko mwarabikoze? Twarabikoze. Murakoze cyane, nimwicarire mutuze. Reka dusabe abashyitsi bakuru baduteranira, aribo bageni, bahaguruke bajye hejuru, hanyuma tubarebe, tubarebe, tubarebe. Rwose ndabona barakeye, ndabona barakeye rwose, barasa neza. Reka rero nsabe umusore adufashe, ariko nk'uko byanditswe bibivuga ko azasiga se na nyina akaza akabana nawe akaramata. Niyo mpamvu mubona aba bantu baje aha. Akaba ariyo mpamvu rero nasabaga ngo abantu bose muri hano munezerwe. Ubu bukwe bw'aba bana tugiye kubusezeranya ku mugaragaro. Ubu tugiye gusezeranya rero aba bana, niyo mpamvu tugira ngo adufashe. Ngaho rero nimuzifate, mugiye kwambikana impeta ku mugaragaro. Muratinda rwose. Mwambitse impeta y'urukundo, tuzabana iteka akaramata. Ubwo nawe ugiye kumwambika, niko bimeze. Noneho ubwo ngubwo uko byageze niko bigomba kumera, niko biba bimeze. Reka nawe umwambike. Tinda, abantu bajabira ntibabaho rwose. Dore nimumurebe rwose, nimumurebe. Dore ni uku nguku, ni uku murame rwa benshi. Ubwo rwose ni uku. Akaba umuhango wari uri hano ushojwe n'uko ubu tugiye kumwereka uburanga, turebe ko anamuterura. Ariko ubundi niba ntacyo ushoboye, ubundi ugomba kumenya ubundi ibiri ku mutwe we biri ku mutwe wawe. Ugomba rero kumushobora, ukamuterura, ukamuzamura. No, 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 no. Umwereka abantu niko ugomba kumera. Uretse watinze, watinze rwose, ibintu byanyu byo gutinda. Ni mu murebe, dore umugeni mumurebe. NANI? Umwana mwiza cyane, nuko tuzabana. Ubwo rero ahubwo uko bimeze. No, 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 no. Bibaho, bibaho. Ukuntu bakundana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ukunda Reka nkubwire, ugomba gukunda twebwe ugukunda. turakugana ngo dusezeranye, ngo tukaza tukugana, Icyo bivuze. warangiza uranenga ngo mugendane, ariko nakwambitse impeta nta n'isoni. Muberanye. Hano, hano. Noneho Oya. reka mubirebe. Ni ibintu tugiye kureba twembi rwose. Noneho ibintu bigaragara ko reka mubaze uko kimeze. Inkwano data yatanze urazizi? Inkwano data yatanze urazizi? Inkwano zikoze. Wowe urazizi? Koranure. Oya, buretse manze nkwe inkwano data. Dore ngubu. Ukuntu kugera Nakubwire. Buretse manze Nakubwire. unkoze mu bwonko, unkoze mu bwonko. Nakubwire wakunze. Dore nguyu arahari. Arahari. Unkoze mu bwonko we. Buretse, oya, uramubaza ibiki? Ngewe buretse manze nkwe. Umva impamvu, umva impamvu. Umukobwa twakundanye imyaka 5 yose. Mu rusengero. Amajoro nagiye urayazi. Abadiyakoni banjye Inkweto bari zashaje ndi kujya bari kuzisura. hanze. Abadiyakoni. Ntoya mureke. Wowe ubundi uravuga ngo abadiyakoni nibo batari kure akarengane kari kure. Eh? Eh? Urahamagara abadiyakoni, sinjye nabasiye nazanye baramfasha. Uretse ariko reka tubanze tumubaze n'uruganda umuko icyuki cyanjye sha, icyuki cyanjye sha, icyuki cyanjye uratinda. Oya rata. Niba ari ibi nanjye nzaba pasiteri, niba ari ibi nanjye nzaba pasiteri. Oya, iyo ni ruswa. Uretse njye mwibarize, urumva umukobwa n'uwanjye, reka mwibarize, urumva? Mubaze rwose. Uraca amarenga nk'ayo ibirayi Mubaze byadage. kabisa. Dore nguyu nawe Idage, aka ni ukuri. pasiteri w'idage gusa, nta n'isoni, pasiteri We w'idage mubaze. n'ayo marinete yawe. Mubaze rwose. Oya, mubaze. Chérie, umukobwa nakunze icyuki. Kandi agisoza nziza dutanga icertificat y'umubano wanjye nawe. Hani biju kayu shu. Iyo mitoma irarwaye. Tumubaza shawa, ariko ubundi Ivugire uyakuze. Chérie, ya karuvati yagiriye aho ubundi, chérie? No. Kugaragara izuba rita tunigendera. Ibijyanye Certificat n'ubundi mpita n'ibijyanye. nyisinya twigendere y'abasezeranye Niyo certificate. Reka reka reka. Natubwire nyine miyo certificat, ahubwo agiye kuvuga ko ari njyewe. Mubwire. Miyo certificat amenye ifite ariko. Mubwire, mubwire sha. Aya wewe mubwire udafite ubwoko. Mubwire. Njyewe nkurikije keya pasiteri yampaye, yanteruye anyambika impeta, ndakwanze nisangiye pasiteri. N'ubundi wowe nta keya ujya Twigendere. Twigendere. Dore certificat. Certificat yacu turayifite cyangwa? Mwamwe reka banze baba ubundi mwamwe ubundi wazaga ujya he? Waza wakoze twabahaye amafaranga yacu, muze vayo hano. Mwawe ubundi uruntu ndarufata ngo rumerekeze, ngo rumanagure barinde bantwara umukobwa wanjye se kweli? Ngo nta mbaraga ufite, nta mbaraga ufite n'iziki? Mwamwe ubundi mwarazi nta nubwo mwajyaga he? Mwajyaga umuntu umwe adutwara umugore. Ntacyo watanze, ntacyo watanze. Ntabwo yatanze, ntabwo Ntacyo watanze. Abantu bamara iki gihe bangahe? Imitwe ingahe? Imitwe ingahe? Amaboko angahe? Amaguru angahe? Inkweto zingahe? N'amaso angahe? Bakadutwara umugeni. Ukuntu wari waberewe shato, wari umukobwa wari waberewe pe. Mugende, ndataha ukwanjye, mugende nimungurikire, mugende nimungurikire. No.